ya basi ku gasobanuye films.com. Iyi ni episode ya mbere, aka ni akandi gasizoni k'ubwenge za seri z'umwaka. Aka ni agaseri gashya dutangiye ku mugaragaro. Bari kwerekana telefone yarasonnye, hagiyemo aramu kumwe umuntu ajya kuryama agashyiramo ka reveye kaza kumukangura saa 12 za mu gitondo. Hari abantu bazinduka, ubyutse afite ibikomere ku ijosi. Mbere yo kujya kuryama buri genda senga, ngasaba Imana ni Mana umfashe nze kubyuka narwaye narembye, ndagira ngo mve isengesho kugira ngo nze gusiba ishuri. N'umwana w'umunyeshuri utubwira hari n'igihe nsenga ngo nk'imodoka yamba barikangonga nkajya muri koma nkamaramo imyaka 2 nsigaje niga segonderi, nkazakanguka nararangije segonderi imyaka 2 ishize ndi muri koma. Nyagasani, ntago ngira ubwoba bwo gupfa n'umunyeshuri kubera ko byibura ishuri nigaho ni nk'ukuzimu, niko kubi cyane kuruta urupfu. Daesoka subira inyuma. Umwana yagiye ku ishuri asanga ruhagaze hejuru. Daesoka subira inyuma utiyahura. Hari umwana uhagaze kuri etage y'ishuri ushaka kwiyahura. We duhamagare polisi. Bebe yerebye umwana umeze nk'ugiye